Haleluya. Amen. Umwami Yesu ashimwe cyane ko akomeje kuturinda no kutugira neza. Imana ibihimbarizwe. Abakunzi ba Yesu Avuga Neza Official, igihe nk'iki tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima, kandi kadusenge dusabe Imana kugira ngo ibane natwe, turinde kongera cyangwa kugabanya ku byayo. Turagushimiye Mana nziza, turagushimiye Uwiteka muremyi w'isi n'ijuru, Nyiringabo. Abari impande z'isi yose baraguhimbaza, bakavuga ngo uruwera, ugira neza kandi uri umurengezi, icyubahiro ni icyawe. Mu ndimi zose hari abakwiringiye, Uwiteka, mu mahanga yose hari abakwiringiye. Buri wese, Nyiringabo, yabonye ineza yawe kandi yabonye gukora kwawe, icyubahiro ni icyawe. Ndagusabye rero uyu mwanya tujye kumva icyo ijambo ryawe ritubwira, uze kutweza utuboneze cyane mu izina rya Yesu. Ubabarire buri umwe wese aho yakoze ibidatunganye, maze Nyiringabo, ijambo ryawe ritubere urufunguzo kandi ritubere inkomezi mu byo duhura nabyo byose, aho tunyura hose. Uwiteka, ijambo ryawe ridukomeze. Ngaho bana natwe muri uyu mugoroba, udushyigikire, ubane natwe mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane ko iduhaye umwanya tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Turasanga mu gitabo cya Samweri wa mbere, turareba igice cya mbere ku murongo waho wa gatatu. Imana itugirire neza. Aranditse ati: "Uwo mugabo yajyaga ava mu mudugudu w'iwabo uko umwaka utashye, akajya i Shilo gusenga no gutambira Uwiteka Nyiringabo ibitambo. Kandi bene Eri bombi, Hofuni na Finehasi, abatambyi b'Uwiteka, niho babaga." Imana itugiriye neza. Twumvise ijambo ryiza ritubwira ngo uko uwo mugabo yajyaga ava iwabo mu mudugudu akajya i Shilo gusenga, ngo agatambira n'Uwiteka ibitambo. Uyu mugabo hano turimo tuvuga ni Elukana, umugabo wa Hana. Ngo uko umwaka utashye yajyaga ava mu mudugudu akajya gutamba ibitambo no gusenga Imana aho bitaga i Shilo. Imana itugire neza. Niho hari urusengero rw'Uwiteka. Rero uyu mugabo, impamvu nasomye iri jambo ririmo uyu mugabo Elukana ni ukubera yuko riganisha ku ntego yo gushima Imana. Urabona, tumaze imyaka myinshi, cyangwa se imyaka yaratambutse, hari byinshi twahuye nabyo, hari ibyananije imibiri yacu, hari ibyatugoye cyane, twahuye na byinshi mu myaka yatambutse, ariko Uwiteka Imana yacu iracyaturinze. Hanyuma rero uyu mugabo Elukana nawe, uko umwaka watahaga yafataga umuryango we wose akajya i Shilo, akajya gushima Imana, agatamba ibitambo, agasenga, akabwira Imana ati: "Uwiteka, waraturinze, natwe turagushimiye." Imana itugirire neza. Natwe rero nk'abo Imana yarinze, ikaba yaraturengeye, ikadutambutsa mu byago n'amakuba byatambutse, ikaturengera, uburwayi bukaza ariko bukadusiga. Ntabwo tuvuze yuko abapfuye bose baciriweho iteka, hari n'ababonye ubugingo buhoraho. Abo ngabo rwose baratashye kandi mu mahoro, Imana ishimwe ku bwabo. Ariko hari n'abo n'abatarigize babona ubugingo kubera ibyo bakoze, kubera urupfu rwabatunguye bakagenda. Rero twebwe dukomeje kubona amahirwe yo kuba tukibasha kumva ijambo ry'Imana ritubwira gushima, ritubwira gusenga, ritubwira kubana n'Imana. Iryo ni ishimwe dukwiriye gushima Imana. Rero dushimiye Imana kubw'ibihe bitambutse, dushimiye Imana kubw'umwaka utambutse 2025. Abantu twahuye na byinshi: agahinda, umubabaro, intambara zikomeye, inzara ikomeye, byinshi cyane byatubabaje, byinshi cyane byatugoye. Ariko Imana ishimwe ko yaturinze kandi ikaba ikiri kumwe natwe. Haleluya. Amen. Bwoko bw'Imana, ndagira ngo mbabwire ngo dukwiye gushima Imana. Imana yabanye natwe. Hari intambara tutari kwirwanirira, hari ibibazo tutari kwikemurira, ndetse nubwo wabona yuko ari kubikemura, ariko amahoro wagize uri muri ibyo bibazo ntabwo ari wowe wayihaye, ahubwo ni Uwiteka wayaguhaye, aguha imbaraga, akubwira yuko nubwo bihari bitazakwica, nubwo ari byinshi ariko yibibona nk'ibikeya. Imana itugire neza, ikakubwira ngo nzakugira neza, nzakurinda. Uko niko Imana yatubwiraga turi mu bibazo nka biriya. Rero iyo Mana ikwiriye amashimwe, ikwiriye gushimwa. Igihe nk'iki dukwiriye kurambura amaboko yacu tukavuga ngo Mana ushimwe, nk'uko uyu mugabo yajyaga abigenza Elukana n'umuryango we uko umwaka utashye. Natwe rero umwaka ukaba wagize gute? Waramaze gutaha. Dukwiriye gushima Imana uko bukeye n'uko bwije, tukavuga ngo Mana wagize gute? Warakoze, waraturinze, uratwimana. Abahuye n'ibibazo abo warabarinze, abahuye n'intambara abo urabarinda, abahuye n'ibigeragezo wabanye nabo babitambukamo amahoro. Mana ushimwe. Dukwiriye gushima Imana, dukwiye guha Imana yacu ishimwe, tukayibwira ngo Imana yarakoze kandi Imana itugire neza. Bwoko bw'Imana rero, icyo nababwiraga, icyo mbibutsa, ni ugushima Imana. Ntabwo ari twe gushima Imana bitangiriyeho, ahubwo n'Abisirayeli bajyaga bashima Imana, bayitambira ibitambo by'uko bari amahoro. Igihe cyagera bagashima Imana, bagatamba ibitambo. Natwe rero tutirengagije, tukamenya yuko ubuzima bwacu atari twe tubugenga, ibyiza bitugeraho atari twe tubyiha, ahubwo ari Imana, uburinzi butugeraho Imana ibatanze ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Dukwiriye gushima iyi Imana yacu, dukwiye gushima Umurengezi wacu, natwe tukavuga tuti Imana ushimwe, haleluya. Imana ikunda amashimwe. Uzarebe nawe uri umubyeyi, umwana ukamuha ikintu, yarangiza akagushimira, wumva wishimye n'ubutabigutera imbaraga zo kongera kumuha ikindi kintu cyiza. Rero Imana yacu nayo, uko twe tugenda tuyishima, uko tugenda tuyiha amashimwe, tuyibwira tuti warakoze, ibyo nabyo biyitera kugira gute? Gukora ibindi. Umuririmbyi niwe wanezero aravuga ngo kubaha Imana birayinezeza, ngo iyo inezerewe umuntu ikora mu bubiko bwayo, yarangiza igakuramo kado nziza ikayihereza umuntu wayo. Imana kuyubaha birayinezeza, kuyishima birayinezeza, biyitera gukora n'ibindi. Imana itugire neza. Imana iyo ubona iguhaye ubuzima, ukabyuka uri muzima, ukabyuka ukayishima, bitera nayo ibyishimo, ikavuga iti uko biri kose uwo nkorera nawe arashima. Haleluya. Amen. Iyo Imana igukoreye ikintu ukayishima birayinezeza. Imana ishimwe. Dushimire Imana rero kubw'uburinzi bwayo, dushimire Imana ko ikomeje kuduhagarara nubwo ibiturushya ari byinshi. Ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi cyane, byo bizakomeza kuza, nta n'icyatuma bitaza, ariko dufite Uwiteka ukomeza kuturinda. Rero Uwiteka uturinda, Imana itugira neza, dukwiriye kuyishimira. Dukwiye kuvuga ngo Mana ushimwe, Uwiteka uhimbazwe. Imana yacu iyo tuyishima, iyo tuvuga ngo Mana warakoze, nayo birayinezeza, bigatuma yongera gukora n'ibindi. Haleluya. Amen. Bakobwa, basore, babyeyi, twese, bana batoya, dushimire Imana kubw'ubuzima iduha, kubwo kudukomeza, kubwo kutugira neza mu bikomeye, mu byoroheje, mu bibi no mu byiza, Imana ikaturinda. Imana yacu ikwiriye ishimwe. Imana ishobora kuguha akazi, Imana ishobora kuguha amafaranga, Imana ishobora kuguha byinshi cyane Imana yaguha, ariko ukwiye kuyishimira ku bw'ibyo byose. Haleluya. Amen. Ukwiye gushimira Imana ukavuga uti Imana wandindiye umuryango, warinze inshuti n'abavandimwe, nubwo ibyatugoye byari byinshi, nubwo twagize agahinda ko gutakaza ibi n'ibi, ariko waduhaye kwihangana. Dushimire Imana kubw'uburinzi bwayo, dushimire Imana kubw'imirimo yayo, dushimire Imana kubw'imbaraga zayo. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Rero icyo nabibutsaga ni ugushima, kuko indashima zo nta. Nta mugisha. Haleluya! Ariko abantu bashimira Imana, abantu bashima kubw'ibyiza babona, abantu bashima kubw'uburinzi Uwiteka abaha, Uwiteka bimutera kunezerwa, hanyuma nawe akongera agakora indi mirimo, akongera akabakorera ibindi byatuma bashima. Imana itugire neza. Niba ufite abana, ukabona umwaka urarangiye bose ari bazima, ukwiye gushima Imana. Niba warahuye n'ibibazo ukabisohokamo amahoro, ukwiye gushima Imana. Niba ufite umuryango, ukabona abantu bamwe baratambutse barapfuye, ariko wowe usigaye uri muzima, nawe ukwiye gushima Imana, ukavuga uti: "Imana, ushimwe ko wampaye kwihangana ku bwa byose nahuye nabyo, ushimwe yuko ukomeje kuturinda, ushimwe ko wasigaje bamwe abandi ukabacyura. Mana, ushimwe." Haleluya! Dukwiye gushima Imana. Imana yacu ni iy'amahoro, Imana yacu igira neza. Dushimire Imana kubw'imirimo yakoze. Hari umuntu ushobora gusanga yaragize akazi guhera kera, ariko akaba atarashimira Imana kubw'akazi yabonye. Hari umuntu ushobora gusanga afite amahoro mu rugo, ariko ugasanga atarashimira Imana kubw'amahoro yifitiye mu rugo, atazi yuko hari abarara birukanka kubera kubura amahoro. Yego, Imana ishimwe. N'ubu buzima nuko duhagaze, iyo tubitekerejeho tuba dukwiye gushima Imana. Iyo urebye umusozi, ukareba umusozi uteye ku mazi, hejuru y'amazi, ugatekereza ngo wawushinze niwe wavuganye nanjye. Imana iba yaravuganye natwe, ni Rurema, ni Rugira, ni nyiri byose. Rero iyo Mana niyo tuba dukwiye gushima, n'iryo ni ishimwe kuba uri muzima. Imana itugire neza. Niyo waba urwaye, haleluya, ariko ubona yuko Imana ikomeje kukurinda. Hari abarwaye birarangira, hari abarwaye barwara indwara zikomeye cyane, ariko nabo baracyashima Imana ko ikibarinze. Wowe ufite amaboko mazima n'amaguru mazima, ukaba ukigenda uri muzima, ntabwo ukwiye gushima Imana? Dukwiye gushima Imana ku bw'imbaraga zayo, dukwiye gushimira Imana ku bwa byose yatanze kugira ngo dusoze uriya mwaka urangiye, ndetse no kugira ngo dutangire uyu nguyu. Ntabwo biba byoroshye, ni byinshi cyane Imana idukorera, ntabwo twabivuga ngo tubirangize. Iyo ubona hari ababurara bakarya ari uko bavuye mu kimoteri, wowe ukarya uvuye guhaha mu isoko cyangwa muri botike, n'iryo ni ishimwe. Iyo ubona hari ababurara bakabibura byose, ariko wowe ukarara ubonye utwurya, niyo twaba dukeye, ukwiriye kugira gute? Gushima Imana. Bene Data, nagira ngo mbabwire dushime Imana kubw'ibihe bitambutse. Byari bikomeye, ntabwo byari byoroshye, twahuye na byinshi cyane, ariko Imana ikomeza kuturengera, ikomeza kuturinda, n'ishimwe ryayo. Haleluya! Dukwiye gushima Imana yuko tukibasha no kumva ijambo. Ukibasha kubona aho wumva ijambo ryayo, naryo ni ishimwe ukwiye gushimira Imana. Muri make, amashimwe twashima Imana ntabwo yarondoreka, ni menshi cyane, ntabwo yashira. Witegereje hirya no hino, ukareba imbere n'inyuma, ukwiriye gushima Imana. Hari byinshi bitwirukaho, hari byinshi biza bidusanga bishaka kutuyobya, bishaka kutwica, ariko Imana ikaturengera. Nese wakeka yuko dukuze tukangana gutya kubera yuko tutariye uburozi, kubera yuko tutahuye n'abatwanga, kubera yuko tutahuye n'imitego mu nda? Oya, ahubwo ni ineza y'Uwiteka, ahubwo ni ineza y'Imana, n'iryo ni ishimwe. Haleluya! Dukwiye gushimira iyi Mana yacu ikomeje kuturinda no kuduhagararaho. Ubugingo bwacu ni ubusa, Imana iturekuyeho gatoya bwarangira, ariko Umurengezi wacu akomeje kuturinda, akomeje kutugira neza, ndetse akaduhaza amashimwe. Dukwiriye gushimira iyi Mana yacu ikora kugira ngo tuyishimire. Imana rero ikomeze kutugira neza. Bwoko bw'Imana mwese, nagira ngo mbifurize gushimira Imana kubw'ibihe bitambutse. Uyu mubyeyi Elukana yajyaga afata igihe uko umwaka utaje, akajya gushimira Imana, akajya gusenga. Ntabwo yibagirwaga umuryango we, yashimiraga Imana kubw'umuryango we ukiri amahoro, yashimiraga Imana ko yahinze akeza, yashimiraga Imana yuko amatungo yari mazima, yashimiraga Imana yuko akirinzwe, yashimiraga Imana yuko akibasha gusenga. Haleluya! Yashimiraga Imana yuko nubwo uburwayi bwaje muri uwo mwaka, ariko wenda yabashije kugira agatege ko kujya gushima. Yashimiraga Imana ku bwa byinshi ndetse bitandukanye. Natwe. Natwe rero dushima Imana mu buryo bwo arimo bwose, dushima Imana. Imana iracyaturinze, Imana iracyatugira neza. Dushimire Imana yacu, kandi Imana rwose irishima kubw'amashimwe yacu. Imana itugire neza. Reka dusenge kubw'iri jambo twumvise. Bavandimwe, inshuti zanjye, dukomeze gushimira Imana kandi Imana ikomeze kutugira neza. Turagushimiye, Mana nziza, turagushimiye Data wa twese ugira neza bugacya bukira. Uwiteka, amashimwe ari muri twebwe ni menshi, ndetse ibyo utarakora si byo byamara imbaraga zo gushima, ahubwo ibyo wakoze nibyo byari bikomeye, ndetse ukomeje gukora. Icyubahiro ni icyawe. Waduhaye amasezerano kandi ukomeje kuyasohoza. Watubwiye byinshi, Nyiringabo, ariko ukomeje no kubishyira mu bikorwa. Icyubahiro ni icyawe. Ijambo ryawe rero, Uwiteka, ritujeho yuko dukwiriye gushima, dukwiriye kuvuga ko wakoze. Natwe rero turabivuze ngo warakoze, ishimwe ni iryawe. Kandi Murengezi, abumva bakihebye, badashaka gushima, abo ndagira ngo imitima yabo uyururutse, ibashe kubona amashimwe, ibashe kubona yuko ikwiye gushima, maze Uwiteka bagushime, amashimwe abe menshi. Ngaho tugire neza rero, ubane natwe, ujya neza bugacya bukira, mu izina rya Yesu, amen, amen.